ikaze mw'ikinamico umurage w'uyu munsi urubyiruko rwo mu mujyi wa budemberura basuhuza abatuye mu misozi ya mureba ndetse na cyuza barabaramutsa naho abo mu mirambi ya nyarwaya ngo mutahe ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka iki rero ni igisarubeti azajya acyambara atangiye gukamba akamba aka ni agapira hanyuma utunatwo nudukariza nta kintu kitagoye pe twebwe rero kera cyabaga ari igipira kimwe kimanutse ukacyambara mu gitondo na nimugoroba nta bintu byo kwibonye ariko wigize umuntu ushaje kandi nawe n'uwo mvu wapfe hanyuma ariko zabase ebyiri n'indobo ntabwo ndabigure uze kureba uko wabitahana ndaza kugerageza umugore mwiza ntugire ikibazo rwose ndaza kureba ukuntu nabizana utuze ariko shere kamishu ni ukureba ukuntu wagura kandi kamatora kariya kamaze kuba umusambi ni ukuri uzi ko twibashye tukaryamishaho umwana twazisanga twamuryamye cyangwa turyamye hejuru shira ingirakubu rero iyo yambaye ukuntu ni ukuri ituma iyo turyamye twegerana cyane nyine ntiwumve imbeho cyakozwe ibyo uvuga ni ukuri ubundi nkunguru nabwo kuba kubona araguzemo aturashyashya rwose uzayigura n'ubundi ubwo nawe ubitekerezaho ukabona ari ikibazo wenda ubibona shiri amafariso gusa siya ko tubura byinshi hanyuma rero tutari ka nkubwire ndakubwe naje gutekereza nzagusanga ibyo wambwiraga byo kugira icyo ukora kuko uri n'ibyo ugomba kugira kandi ugura cyane rwose buriya mbonye ahantu ntere ko iriya mudasobwa bampaye ntange nandikira abantu amabaruwa wenda saa kuma katuguriza tukagura na impirimandi uzi amafaranga twabona cyane byaba ngombwa nyine ukajya ucuruza impapuro za kadi wenda na za sharijeri kuko ibyo umenya bisaba amafaranga menshi sheri mbungwiri ndakubona uzi kwandika neza ukora agashinga kandi ubundi tubiganiro gusa nyine bizaza umaze kubyara tubonye umukozi ndagushimira ko nkunze mukunzi mwiza nanjye nzakwicaza aho benshi bataranye nanjye ndagukunda sheri nzakora ibishoboka byose nkubera umugore mwiza hanyuma ariko rero ntateganyaga kujya kukwerekana imurera abantu baho bagomba kumenya ko nashatse umugore w'igitangaza nawe ukabona benshi bo mu muryango wacu ariko nawe batabashije kuza nyine mu bukwe bwacu se nagenda ameze gutya koko sheri sinumvise ngo harimo akagendo kutagira mu rugo rero nabyo ni ikibazo reka tuzabiganireho turiho ukuntu twajyayo ngo nibura tuzabanze tujye gusura mukecuru ho ni hafi ehehe ibyo ntacyo twajyayo wumva kuba umugenda ugira imbaraga nkeya kandi aribwo ubuki bugenda buryoha umuganga kandi harya nakubwiye ukuntu ndi mu isoko nta kubona nkabona cyafumbere kiraje hanyuma bigenda bite yeyemu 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 izi ko hari abantu bashobora gucika hano ntibongere no kubasura njyayo rwose nzajya mbabwiza ukuri ibiciro byagaciye uzanwe no kutunegura se ariko se dada mwiza uraza muntu ugatangira kutunegura koko intebe tuzazigura nk'umura buhoro buhoro nyine ibintu bigenda biza bijya mu buryo buhona amafaranga ubuduhangayikijwe n'imiteguro yo kwakira umwana nta kindi kiduhaye ariko se ubundi dada ubundi abantu bose batangira ari abakire nta kunde nyine ibere nyine nda hanyuma ariko wa muntu mwahuye ejo yari yakuntumyeho mu se kandi udada rero rwose uva nk'ubwiririra urabona umuntu ararumbuye muri umune wawe n'ubwo haba hari ibitaragenze neza ndabizi ko ubu wari nyine cyiza cyo kugira ngo tubicoce si byose tugashyira hamwe ukatugira inama nk'umuntu mukuru hanyuma nyine ukatuba hafi tukubaka urugo rugakomera ni ukuri pe ukwiye kunyubahira umugabo kandi ukamuha agaciro ariko sida areba nk'ubu ndatwite kandi ndi hafi kubyara ubu se bizagenda bite bizagenda se ko ngiyeyo ntabona ko nk'umuntu wagira icyo amarira ubundi se ni ngombwa ko wengira icyo nkumarira umwenda ngo ufite uyu mwene wanyu unkwitiye ikibondo soragira ngo bigenze n'ubundi wowe nabo nkubona nk'umugabo kwiranye na mwene mama ariko wari uzi da urashaka kunsenyera nta kindi warize ariko rabizi da urabizi ndamuzi ngo sohoka angahe sohoke sohoke se biraha kandi ntuzanagaruke nari rimwe kugeza igihe uzabona ko ndu umugabo hamwe kandi wishoboye ntabwo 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 nzi neza ko atariki yarashaje nzi neza ko atariki yera umuzanuke mbwirwaruhame ntabwo waje kwamwenyama rwose mfite inshingano zo guhora ndeba ko utamwica ntabwo uri kubyumva ntasaniraruke ndada ndashaka kurusubiza urasohoka cyangwa ntagusohoka kara ibi ni ibiki noneho waranguye izo ni imboga bategura mu mwanya w'inyama zabahee zifite intungamubiri nyinshi zihagije ese ndetse ubundi mama uzatugurira inyama rya koko pe pe zigazana amafi meza ariko ariko zabah nawe uritegereza pe inyama burya rero ntabwo ari nziza cyane ko ziba zitukura inyama z'umweru nizo nziza eeeh ariko uzi ko koko twabyize ariko rero mama n'undi mugore uri kundya pe sinzi icyo nabaye ni iyi mifuka yange se kandi itumye hakurya oya rwose wasanga ari imihango ugiye kuza kuko nsigayenyjyamo nkumva ndababara nta kibazo mwana wae bigenda bishira agahoro gahoro ese ubundi ubu kwezi kwawa urakuzi neza yego mama ndakuzi uzi rwose ntakibazo gusa ndumva umugongo utanyuroheye pe nyine ugomba kukumenya neza ndetse ukamenya uko witwarareka ku basore bo muri iyi minsi urumva uko abangafu benshi bari gutwara indaz'imburagihe urumva neza zaba mama mwijeje kwitwara neza rwose ariko uziko koko hari umwana twiganaga none bakaba baramuteye inda ye baba we uwayimuteye ese baramumenye yewe si dore nyiranziza na fatuma baraje dansi zikubaye nazabaye ntayinabashije kubatandukanye ntubutse hariya nitegerereza ariko nayo ntabaye neza neza mbega umukobwa wihumiwe we ryo rwose zabaye n'inkumi pe ndetse bizabaye ku ishuri biragenda yego biragenda neza nta kibazo ni byiza rwose uyu ni umuhanga rwose mbona abitsinda abitsinda biragaragara pe uyu muhanga pe none se danse kwakira utumugabo nyuma y'iminsi ye hatabaho mu irasa umwana ntizeye ko rwose yamwakiranye ubwuzu yewe yageze mu rugo tumwakiriza ibirori by'isabukuru ye ariko ntababeshye kuva rwose nashakana na gasake nibwo numva ise nezerewe bihambaye mbega umunsi mwiza we yego se kuko ariko si bwo noneho ntiwirekuye ugakabya danse ye ibyo uvuga nibyo ufata ubwo wibutse kumuganiza kuboneza urubyaro kuko mbere rero kugira icyo mwimarira cyangwa urashaka kongera gutwara inda utabiteguye yewe na ritwararitse cyane pe nicyatumye nishima ni uko namubwiye ibyo kuboneza urubyaro akanyemerera akambwira ko tuzajyana kwa muganga yeee nkibyo uvuga ni ukuri rwose kuko burya n'umugabo wanjye yabiyembwiyaho ndetse avuga ko n'umunsi mwateganyije kujya azaba kwa muganga rwose ni byiza ese buriya zabaye twamuhemukira, umwana twicaje hariya twa twibereye mu byacu za ba karame mama ngaho utabajya kurebaza kare nanjye ndaza mukanya yeee nyaruka nizo kutuzanira byawe mbo twemereye nyaruka nyaruka yee ndarego ndareba naho ubundi buriya yageze neza neza ko kubaza ko wakiriye umugabo mu buriri kubera zabaye ahahaha ariko fatura rwose wumva ntawe byari birenze igipimo pe nahizi nk'uko numva ku mugabo wanjye yarabaye mushya ubu twizeye ko atazasohera kwa marigo rwose yewe byararangiye pe bimwe yashinzaga ngo isuku ngo kutiyitaho ibyo narabikemuye pe mbese murabona na ushobora kubyumva pe cyeye aho gushayari kandi ni ijesika adasanga anateruye inzu ye ntabikunda pe ayiwe araryamye ubwo se nitwamukanguye we ku cyo utariwambweshauya ntabwo aryamye ahubwo yagiye muri dushe sinzi agiye kujyana ntagenda turongera tuwu cyekempa k'urukweto rucye tugeze mu bwonko ariko nshyira ijesika ni umuntu mwiza eeh shaka urabivuga se urabizi ubu hano mfashwe nk'icyana cy'ingagi ndabyo nyuma y'uruzerero nari azemo iminsi agufashe neza pe ariko nubwo nta kibazo mfite ariko haribingora pe ibiki se kandi ko nzi neza ko jesica ntaribirye aharikuzu ukuntu mbaho numva nziritse ngo uziritse simbasha gusohoka ngo njye kubyina igihe mbishakiye nkuko shadiya ni uko uriragoye pe Rega tugomba kwishimisha turacyariba tumwishimisha mu biti gusa we hari amayero inge nkoresha jesica ntarabukwe ngo iki aya hemayeri niyo tumaze kuryama ntabwo mu buriri ku buryo wagira hano umuntu uryamye ego komanu ubundi nkomboka nka kiri idirishya ntaza kugaruka jesica atarabyuka ujya koko iyo niyo myiturantu ha jesica urabona utazikura amata mu kanwa uhemukiye wakugiriye neza hakocicikatararaje nshaka ko numva munsi y'aho kuri bata nk'aha konje mu gace gacece kubwo ntimwamvugaga we ndabafashe usanze mbwira Diane ko yahuye n'umugiraneza ni ukuri jesi ndagushimira ko wakiriye diane ukanamufata neza urakoze nawe shagogo nawe jesi nawe kandi ndagushimira ko wabereye diane inshuti nziza twese dufatanyije nawe ubona nyine ko hari icyahindutse ni ukuri pe mbona wari kwerekana ko afite ubushake bwo korakeye agaciro akagira n'icyo yazigeza aho herega atanyuze mu nzira mbi nibyo twari turiho tuvuga mu kanya rwose ubu si wabatumira mu kiganiro ndi butange ku mugoroba cy'urubyiruko ngaho se shah hariya ku gasantre nge murabizi ko mfite akazi ngomba gukora sinaboneka pe o yari ataturaza uyu munsi muravuga ku kinyi turongera nyine guha urubyiruko ikiganiro ku ndwara ya sida kuko abenshi bakomeje kubidusaba turavuga ku buryo yandura n'uko bayirinda mbega ibintu byiza ni byiza cyane pe nshake akuze nanjye ntinyasida pe gusa nyine diane rwose niyo mpamvu nyine nawe utagomba gucikwa aha ahubwo reka njya kwitegura vuba vuba ubwo murambwira mva njya tugomba kujyana n'imirimo nushaka ndayigufashe nshake mva mba numva mfite amatsiko none se we ko kivumbi yambwiye ko kuko sida idafata abajene mva ndashaka kugusanga ngo kivumbi muri puberi ntakina kubwiza ukuri na mba menya ko n'urubyiruko rwishyura mu mabonano mpuzabitsina idakingiye kandi bakayigirana n'abantu batandukanye nabo bashobora kwandura sida ahubwo se wari wigira wapimisha ese habe wamenye ibyabaye kuri mwene wanyu wanyurugwe hugwe njyewe uzimurira hehe n'umuryango wawe yewe uko byagenda kose umusengere kuko aragera amiwe nk'uko isi yagize ikihe kibazo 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 nk'uko isi kandi uriya mwana arambabaza rwose ukuntu yari umujyambere akaba arimo ariyicira ahazaza ikibazo rero ntabwo ari icyo ahubwo yanze kujya kwivuza none byakuriye umwuka mubi hagati yiwe na kabanyane sinzi rero icyo twazamufasha nk'inshuti mweke nk'ejo uri urabona twamufashe iki n'ukuntu ari ngo yarize mureke apfurwa yagapfuye nyine none se ya be ubwo koko urumva ari byiza kumutererana kandi ari nawe wamufashije kurongora mushiki wawe ntigeze wamushutse n'igihe wamushutsera ntabwo ariwe wamusajije nkabonye umugabo w'umukire ngo ntamwiteje oya ya mbere reka tureke kwitana ba mwana icyo ngicyo nawe wari wabishyushyemo ntukabone rero ibintu bijemo rwaserera ngo byigurute njya ngira kuri andenganya iyi rugwakiza rwose wabonaga ari umugabo w'icyerekezo sinzi rero cyamuhinduye ngo abikirara kugeza ubwo yanduye izo ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ubundi si cyiza cyava mu mubana afitanye na cyuma n'icyuma cyavaho ese nyine kuriya cyuma nawe ari gice ntacyo pe na ririya hohotera akorera kwa banyana yitwaza ko batasezeranye imbere y'amategeko nabyo yabyohejwe na cyuma ntubyibuka nta ntagihanuye kandi n'akari mu nda y'ingoma ntako abonye kera nta mazurira nawe yegeze umuhanuzi wahatari nekosha ibyo abashakanye wowe ubimenya gute ko utararongora ese yera ngo yewe ngo sinzarongora cyangwa niyo mpamvu umwanya imwe ngo mbereke ibyabananiye bituma abagore birirwa babacira yuhuuu uri uwuhe se nyakubyara arumva ibyananiye inkwano inkongora arizo zashimaho umva davi uko byagenda kose si namera nka rugo uziko kamaze kubikirara kubera kubura uburere bwa se ababyeyi bishyigiye batita kubana babo ngo babahereze uburere bukwiye rwose ngenda bagajya ese ubundi ubwo ngubwo nta ngo urije inkwano nkabereka uburyo bakosora abagabo b'inyarwaye ubundi nkabereka icyo umugore ari cyo nkabereka n'agaciro afite mu muryango ariko umuntu nkawe koko ahubwo zo wamurongoze kirangwa impumbo neza rero ya beze mwuranga akuma inkwano ngo ndongore iki gukurikiraho ni iki ngiki ngiye gufata umugabo umwe si byo mwambure umugore we ubundi tujye tubana niko kuko bitaguteye ubwoba naha dusubikiye iki namico murage y'uyu munsi babyeyi mwirinde gukubita umwana cyangwa kumuha ibihantu bibabaza umubiri nimbamutima ze ahubwo mumuganirize mumukosorana urukundo yikurikirana no umunsi ku wundi kugira ngo amatse kusigaranye ashire ni kumugoroba kuri radiyo rwanda kuwa mbere isambiri nigice no kuwa gat5nu sabir15 ikinamic' e umurage muyigezwaho n'umurage communication for development bafatanyije na population media center ku nkunga ya society for family health rwanda na the global fund